Yes, kanongera nkwifuriza ikaze wo dukurikiranye kuri The Hot Life. Nizere ko ukomeje kumererwa neza aho uherereye hose, aba hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ndagushumbije cyane wo dukurikiranye wibereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kabisa. Turabemera cyane namwe, kandi kuba mudukurikirana ibiganiro byacu ni iby'agaciro gakomeye cyane. Uyu munsi wa none amakuru y'imyidagaduro agiye atandukanye tuba tugenda tugarukaho. Reka ntangirire kuri uyu witwa Dr. Nsabi. Dr. Nsabi rero ni umwe mu bakomediye dufite hano mu Rwanda beza cyane, ndetse uhamije neza ko ari umwe mu bakomedi ba mbere dufite beza hano mu Rwanda. Ntago naba mbeshye. Uyu ngu Dr. Nsabi rero aherutse gukora impanuka ikomeye cyane y'imodoka, ndetse uyu akaba yarari kumwe na Bijiyo Bija, umwe nawe uwe mu bakomediye bahora bakorana kenshi na kenshi kuri stage, bakunda guhurira kuri stage kenshi na kenshi. Uyu munsi amakuru ari kugenda avugwa kuri uyu Dr. Nsabi nuko yamajije gukora impanuka, kandi impanuka itari nziza cyane yarije ije kumuhitana. Gusa amagingaga ya Imana yashyize ikinga ukuboko, aho uyu munsi wa none Dr. Nsabi arimo aragenda amererwa neza, dore ko yahise ajyanwa kwa muganga, abaganga bakamwitaho b'inzobere bareba ikibazo afite, bareba ko hari ikibazo yigeze agira mu ngingo cyangwa hari ingingo nyinshi zagiye zangirika. Kugeza amagingaga y'amakuru arimo aragenda atugeraho nuko Dr. Nsabi yamajije gusezererwa mu bitaro, ndetse akomeje kumererwa neza, bamuhaye imiti igiye itandukanye. Uyu Dr. Nsabi arimo aritabwaho cyane, aho abantu benshi rero bahise bakuka umutima bibaza ko Dr. Nsabi yaba yitabye Imana. Ntabwo ari byo, Dr. Nsabi ntabwo yitabye Imana, ahubwo Dr. Nsabi kugeza amagingaga y'amakuru ari kutugeraho nuko amerewe neza, kandi ariwe yamajije gusezererwa n'ibitaro. Ntekereza ko iyo umuntu amajije kumusezerera mu bitaro, bivuga ngo aba ameze neza, nta kibazo, aba agomba gukurikirana ibigerekeranye no gufata imiti neza, akabasha kugenda amererwa neza. Bijiye Bija nawe rero nawe n'umwe mu bakoze impanuka bari kumwe n'uyu ngu Dr. Nsabi. Makuru iyo ari kutugeraho yuyu Bijiye Bija nawe mu bakomediye dufite beza hano Rwanda, nawe n'umwe mu bakomedi ubona ko bakomeza basetsa abantu mu bihe bigiye bitandukanye. Nawe rero akaba yari kumwe na Nsabi ubwo yakoraga impanuka, gusa we ntabwo yakomeretse cyane, abaganga nawe bamwitayeho agenda amererwa neza. Dukomeje n'andi makuru yacu, reka tuyakomereze ku muhanzi witwa King James. King James ni umwe mu bahanzi b'abanyarwanda, ndetse bamajije kubaka izina rye kabisa ku rwego rushimishije cyane mu ndirimbo zigiye zitandukanye umuhanzi yagiye akora. Uyu muhanzi rero akaba hari amakuru arimo aragenda amuvugwaho atari meza cyane, dore ko uyu muhanzi King James bivugwa ko ari umwambuzi, yambuye amafaranga menshi cyane asaga miliyoni 30 z'amadolari azambuye mugenzi we witwa Pastor Brace wibereye hariya muri Sweden. Uyu nguyu King James rero amakuru akomeza kugenda avuga ko King James rero yahawe amafaranga asaga miliyoni 30 z'amadolari ngashuri mu ruganda rwe rukora ibyerekeranye n'amafu agiye atandukanye, haba hari ya kawunga, igikoma ndetse n'andi agiye atandukanye. Rero uyu Pastor Brace akaba yaratangaje ko yahaye King James ayo mafaranga ngo ayashore muri ruganda, dore ko rero King James arimo arishyuzwa ayo mafaranga kuko Pastor Brace atazi irengero ryayo ndetse n'inyungu yayo atigeze ayibona muri rusange. Yatangaje ko yaganirije King James amubaza ibyerekeranye n'ayo mafaranga, King James ntiyagira icyo abitangazaho. Rero Pastor Brace uko yakomeza agenda aganiriza King James abona ko atabyitayeho, yahise yitabaza inzego zishinzwe iperereza arizo RIB, ikomeje kugenda nyine ikora iperereza kuri iki kirego cyahawe igicyahawe RIB nyine cy'uyu King James ukomeza kugenda nyine uri kuregwa aya mafaranga miliyoni 30 z'amadolari. Pastor Brace rero icyatumye yizera King James yabitangaje ku rubuga rwa X cyangwa se rusanzwe rumenyerewe nka Twitter. Yatangaje ko rero King James yamuhaye amafaranga miliyoni 30 ngashore mu ruganda rwe, ariko ntago yigeze abona inyungu cyangwa se nk'uko bari barabivuganye. Rero impamvu ngo yamwizeye nuko bari inshuti kuva kera hose, bari inshuti cyane atari yajya no muri Sweden. Rero uyu Pastor Brace akaba atangaza ikibazo afite gikomeye cyane no
nuko yatse amafaranga y'inguzanyo akayaka muri bank ya Swede ndetse ahereza King James kugeza magingo anga Pastor Bless akaba yakwa aya mafaranga niyo banki kandi no kunyungu zikirenga. Amakuru rero akomeza kugenda avuga ko amakuru yuyu King James akomeje kugenda atera urujijo kandi amakuru avuga ko RIB ikomeje kugenda ikurikirana iby'iki kirego. Tuzagenda tubigezaho mu makuru yacu ataha. Andi makuru tubafitiye reka mukanya ngaruke nyabagezaho, nyamurika nkwibusa gukanda subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona n'izindi nkuru zacu zijye zitandukanye. Mukanya ndaje turebe hamwe n'andi makuru tubafitiye kuri uyu munsi wa none. Umuhanzi Kensoro wamaze gusohora indirimbo nziza cyane kayita 2 in 1 yatangaje byinshi byerekeye iyi ndirimbo ndetse atangaza ko iyi ndirimbo yayikoreye umugore we ndetse hari byinshi yavuze ko byahindutse mu buzima bwe hanyuma yo kubana n'uyu mugore kuko kera hari byinshi nyine yakoraga yigiriye inama ariko uyu munsi wa none hari byinshi akora ariko akabasha kugisha inama umugore we. Ni byinshi yagiye atangaza. Andi makuru tubafitiye kuri uyu munsi wa none nuko umuhanzi witwa Confi akomeje kuremba ndetse kuzahazwa n'indwara y'uruhu ndetse kenshi na kenshi bikaba bituma ati igaragaza mu ruhame ndetse uyu muhanzi ubona ko hari ibibara byinshi byaje ku isura ye. Turaza kubigarukaho makuru yacu arambuye uyu munsi wa none. Ni The Hot Life mumukurikirana makuru y'imyidagaduro tuba tugenda tuyabagezaho gatanu kuri gatanu. Niba utari wakanda subscribe nyamuneka kanda subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona n'andi makuru yacu agiye atandukanye tuba tugenda tubategurira buri munsi agenda kugeraho ku gihe. Amakuru yacu reka tuyahere kuri uyu muhanzi witwa Kensoro, umwe mu bahanzi b'abanyarwanda bagiye bamenyekana mu ndirimbo zigiye zitandukanye mwagiye mumenyaho. Uyu muhanzi yamajije gusohora indirimbo nziza nshyashya akaba yarayise 2 in 1, imwe mu ndirimbo nziza cyane uyu muhanzi yamajije gushyira hanze hashize amasaha makeya iyi ndirimbo imajije gusohoka. Hari byinshi rero uyu muhanzi yagiye atangaza byerekeranye n'iby'iyi ndirimbo ndetse atangaza byinshi byerekeye n'umugore we kuba ababana kugeza amagingo angahe ndetse bari kwitegura no kwibaruka imfura yabo ya mbere, umwana wabo wa mbere kabisa. Uyu muhanzi Kensoro akaba yaratangaje byinshi byerekeranye n'umugore we avuga ko amukunda cyane ndetse byinshi byagiye bihinduka mu buzima bwe nyuma yo imbere nyine yuko abana n'uyu mugore we dore ko uyu munsi wa none babana. Uyu Kensoro akaba yaranasezeranye n'imbere ya mategeko. Kensoro rero akaba akomeza avuga ko umugore we mu by'ukuri kuba babana ari ibintu byiza cyane ndetse abona n'umuntu umugira inama dore ko mbere yakoraga ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye ari we wigiriye inama cyangwa se ari kubwe, ariko kuri uyu munsi wa none ajya gukora ikintu akabasha kugisha inama umugore we ndetse yatangaje ko akunda cyane. Rero yatangaje byinshi byerekeye kuri iyi ndirimbo yamajije gusohora yise 2 in 1, imwe mu ndirimbo nziza cyane ubona ko uyu muhanzi yakoze nyuma yo gukora amasezerano muri 155 AM dore ko uyu munsi wa none yamaze gusinyamo contract nyuma y'abandi bahanzi bagiye batandukanye barimo na Bruce Melody Element ndetse na Los Kana. Uyu nguyu Kanisoro nawe yaje ari umwe mu biyunga kuri 155 AM muri rusange. Uyu muhanzi rero akaba yarahoze ari mu kuboko kw'iburyo kwa Bruce Melody dore ko yamufashaga mu bihe bigiye bitandukanye muri label yari yarise ibitangaza dore ko kuri uyu munsi wa none habarizwamo na Juno Kizigenza. Makuru rero akomeza avuga ko uyu muhanzi witwa Kensoro kuri iyi ndirimbo yamaze gushyira hanze yise 2 in 1, imwe mu ndirimbo nziza cyane yavuze ko yakoreye umugore we nyuma nyine yashakaga nyine kujya ayumvisha umugore we gusa aza gutekereza ko yayumvisha n'abandi bantu bafite abakunzi muri rusange yumva ko yayishyira hanze. Niko rero gufata uyu mwanzuro iyi ndirimbo akayishyira hanze akayumvisha abanyarwanda muri rusange dore ko iyi ndirimbo nyine imaze kurebwa n'abantu batari bakeya muri aya masaha makeya imaze isohotse. Andi makuru tubafitiye nuko umuhanzi witwa Confi, umwe wanzi b'abanyarwanda bagiye bamenyekana mu ndirimbo zigiye zitandukanye ndetse uyu muhanzi hari indirimbo nshyashya yamaze gushyira hanze yise Dimension, imwe mu ndirimbo nziza cyane uyu muhanzi yashyize hanze. Ngira ngo kubabashije kureba iyi video y'iyi ndirimbo yise Dimension barimo barareba neza uyu muhanzi Confi uko yarameze imbere siko ameze ubu ngubu, isura ye yamaze guhinduka cyane bitewe nuko hari ibibara byaje mu maso. Uyu muhanzi yatangaje ko yamajije kwivuza hirya no hino ariko byaranze, yagiye muri Kenya, yagiye muri Tanzania aho bagendaga bamurangira ko bamuvura ndetse bamukoraho rikaka ariko byaranze.
ukoresheje n'imiti igiye itandukanye yaba iya kinyarwanda ndetse n'indi igiye itandukanye gusa kuba yakira byaranze. Hari abahanzi benshi bagiye barwara iyi ndwara yegishanye n'ibibara byo ku ruhu, harimo nka Michael Jackson wese ahitamo kwitukuza. Ese ibi ngibi ntabwo byaba biganishaho uyu muhanzi witwa Comfy aho azahitamo nawe kwita yitukuza kugira ngo abashe gukuraho biriya bibara? Uyu munsi wa none ni byinshi na ni impungenge dufite nk'abafana ba Comfy muri rusange, dore ko uyu Comfy yamaze gutangaza ko kenshi na kenshi agira n'ipfumwe kujya mu ruhame rw'abantu benshi cyane bitewe n'uko isura ye yamajije kugenda yangirika, dore ko byamufashe ahantu habi cyane kwisura mu maso neza, aho urebye hafi y'ijisho, kwitama ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Rero Comfy kabisa dukomeze tumwihanganishe akomeze kugenda abone kabisa abone umuntu wamuvura iyi ndwara. Niba utwumvishije waba ufite igitekerezo n'inyunganizi watwandikira muri comment kuri The Hot Live. Turabakunda cyane ko mudukurikirana buri munsi, turagushimiye wowe wamaze ukanda subscribe kuri channel yacu The Hot Live. Ni inkunga ikomeye cyane nawe waba umwe mu bakanda subscribe ndetse tukabasha kuzamuka buhoro buhoro. Nacyo bitwaye kanda kuri subscribe byonyine kandi no kukazogera ujye ubasha kubona namumenyesha ubashe gusharinga ibikorwa byacu bigiye bitandukanye. Ni kuri The Hot Live first. Ndagushimiye cyane kuba wabonye nanjye mu makuru y'imyitegaduro kuri uyu munsi wa none. Murakoze, mukomeze mugire ibihe byiza.